Nyuma yo guhomba icyari kudufasha cya mbere, twagize Imana twunguka igitekerezo cy'icyadufasha cya kabiri. Uyu wari wo mwanya wo gushaka iyo email ya Yanike rero. Email turamutse tuyibonye, turayigezeho bahita bamurekura. Ahubwo ikintu gisigaye ntabwo twayigeze bahita bamurekura, ahubwo ni ikintu wumva kimwe mu biradufasha mu gutangira tumenye noneho ibyabaye muri iriya joro yari yagiye. Kuko nituza yari yagiye, nituza yahuye nabo. Imeri rero nituyibona dushobora gusanga wenda abantu bahamagaranye iyo makuru ibikindi bike babizi biba byisevinga kuri imeri. Iyo bitisevinga kuri simu kadi yashyizemo iyo option ya imeri, tukabireba tukareba uwo kwini. Uwo kwini ntitumuzi, hari ubwo umuzi, hari ubwo umuzi kwini, tukamureba uwo ari we, tukareba nimero ze, tukareba abantu bamuhamagaye muri ayo masaha. Kuko ndibuka ejo yagiye yakira amatelefoni menshi ariko ntiwamenye ngo naye kuko telefone aka kanya muzi uko byagenze nyine. Mumbabarire kabisa, ni umujinya wabihurije. So tukareba ibyo byose tukabikurikiranya bikadufasha kuba twakurikirana tukamenya se. Kuko ntitwajya kuvuga ngo umuntu ngo tugiye ngo kuvuga ko arengana, ntituzi ibyabaye, ntituzi kuko niba yarabikoze. Cyangwa ngo tujye kuvuga ngo umuntu ngo ntabwo ngo arengana ngo kiramuhamaga, tutazi uko bimeze. Ariko ikintu numva, amakuru twasanga kuri iriya email, amanimero, ibiki n'ibiki byose dufite uburyo twagenda tumaze. Kuko reguriya n'ikindi kibazo, umuntu ni inshuti yacu ariko ntituzi izindi nshuti ze. Rero kuri email njye ndumva twabisangamo, iyi niko byumva twumva iyi email ikenewe. Rero ikibazo birumvikana pe, email ni ikenewe nabyo. Nari ndimo ndakubwira uti email ni ikizibiti, ni ikizibiti, ikizibiti cya mbere pe, cyahita kiziba icyuho cya bino byose. Ahubwo ikibazo moga urumva tubibona gute? Kuko pe ndi gutekereza email ubundi yakagombye kuba irimo telefone, telefone twayibuze. Email ahandi hantu gusa twa, kandi ntabwo banatuma tunamwigira ahantu ari pe. Hari ahantu email ishobora kuba yanditse, yanditse nka hehe ubwo? Ushobora kureba no ku bikuta munsi ari byo. Njyewe ikintu numva rero, dufatanyirize hamwe dushakisha inzu yose dushaka ahantu haba hari imeri. Ariko hari ikintu ntekereje, kuko nanjye imeri yanjye ntabwo ari njye wayifungurije. Nanjye umuntu yarayimfungurije anyohereza agapapuro na paswadi n'umubare w'ibanga, wabona nawe ko byagenze. Ahubwo tujye muri dokima ze, murabyumva mute? Tujye muri dokima. Usa nkaho uri murambuzi cyo usanzere yishye. Usa yeshye ari marandebura no mufuka wanjye. Sifu sifu izo blague zawe nawe. Yabaye ikibazo kuyibona. Byaradutunguye kubona tumaze imyaka tubana ariko hakaba nta muntu n'umwe uzi imeri ya Yanike. Tugende tubaze umu ejenti yaguraga amayinite ku muhanda. Bidufashe iki? Amayinite ntabwo yagura kuri imeri. Nyabere yanditse wose, ubusanzwe yari yanditse. Nari nkatekereje ko ari akantu kagakora, ariko kuki mutaba muri kwemera ibintu byanjye? Bagiye gura na gazi urebe, bagiye mwemera gura na gazi urebe. Mwemera gazi urebe, ubusanzwe urebe. Ordena kiriya dufasha.
Mbabazi. Iki ya niki cyakiramutse kimuhamye muri gereza yamaramo imyaka ingahe? 25. Harya naryama ariko? Yego. Harya imungura ryama no kuri sima. Ah! Shati gire dushakiye email kabisa. Mara twaza kwisenga. Zip. Debe. Zap. Uziko neza akabigase ko nkakeza nyibonye mu isogi simwavuga iki byo ni wabukibuye wakoneka mu numero gute nabwo ryambara se abantu ko bahisha ama email yabo kwase iryo ni irye kari ryanjye eh Ariko ubundi turimo turanarushwa n'ubusa. Ibintu byose turi gukora nakama. Micembabwire. Hari igitekerezo ubonye iki? Micembabwire. Muzi ikintu ndi kubona? Turimo turashakira ibintu aho bita. Imeri turi kuyishakira aho itari. Ndizi. Ni nde wundi uri gushakira aho itari? Nanjye ndimo. Ariko nawe uri mu bari kuyishakira aho itari. Reba nk'umuntu agufashe. Uri gushakira mu rukundo. Wowe nawe ushakira mu isogezi. Ndabizi nyine. Nukubera twese nabo turi kwitana ba mwana hano. Nukubera kutuma twinyi dushakisha aho simeri yawe. Wowe ntiwashakiraga nko mu isafuriya. Ibi nyine bitava mu email. Mureka ubwo dutekereze tuti ahantu hava email ni henge mureke mba yigitekereza ati ahantu hava email ni he. Ni ikihe? Sifunga batubwiye. Ungura nibitekerezo nyine. None se ndabaye igitekerezo mbere. Sobuze ngo. Nuko ungura nibitekerezo nyine mabwi ikintu tukibyo twumve ryo cyabo. Ngati tugira tuti. Nje ahantu hambere numva. Have email. Na ahantu yabe yaragiye gusaba akazi. Kandi ya niko nari muzi nta kazi yari afite. Urumva aho ngaho avuyemo. Cyari igitekerezo. Eh kuko iyo bagiye gusaba akazi batanga email. Ndabyibuka. Ikindi Akenshi bagiye kwiyandikisha mu makipe ya football ibikini bike. Naho babasaba ibi. Wigeze ubona ya nika kina football? Hari nabo deyo nyine. Nzi nayo nenge kukubwira nyine. Nibyo nenge kukubwira. Sibyo? Handu haba ari nkahe ku ishuri. Ku ishuri ya Nike tuva yaragarukiye nka za premier ku ishuri. Icyo ari byose ku ishuri ryabo nabo yahize imeri zitaraza, yahize ibintu bya imeri bitaraza. Sasa rero ubu ngubu kandi namwe mugende duha n'ibitekerezo. Ese reka kuvuga. Reka mubaze. Na mishinga y'abazungu yigeze ajyamo? Avuga n'inda wabimenyara. Ko nanjye kuva igihe cyose twamenye ni ndabizi nibyo ugiye kumbaza. Ntabwo nigeze mbimubonamo. Turamutse tubimenye rero ko yabigiyemo. Hari ahantu hari ukuntu utanga imeri bakajya bakoherereza ndetse n'amafaranga n'ibikinisho. Njye ndabyibuka mukuru wanjye bajyaga bamuha amasume n'ibikinisho. Akoresheje imeri. Ikibazo rero ntitwane. Nicyo kibazo. Sahandi hano imeri ikoreshwa kugura umuriro sugu bawuguramo hagati bakoresheje imeri simbyibuka ko kwishyura n'amazi nta bya imeri kugira iki byose na imeri ahubwo ariko ahantu yanika yaguriye telefone uranagare wamufashe gushyiramo imeri urahazi se nitonde agatekereza mu gutwi nakuntu twabaza jire ko ari umuntu wakundaga kumufotora bwihishwa kandi ko muzi ko uyu muntu yashaka guhaha amafoto yawe ngira data karite arayohereza kuri email ahubwo jire hanyuma turamubona dute ko nta nimero ze dufite ikibazo mu kindi twashakaga email none uwo twakayibajije nta nimero ze dufite ariko nk'uko babivuga
na uburu mumaro. Ase ko turi mu gihugu kimaze gutera imbere, ni ngombwa umuhamagare kuri telefone gusa, wa mamagare kuri WhatsApp cyangwa Instagram, kuko namwe wabufotora. Yego rata. I'm going to go to the hospital. Ngo bite bite yanika giye gupfa. Wambije imerika ryo tukugusabye byonyinjije. Ji bite. Umeze uteze? Izindi zina kibazo kabisa. Sha nyine hari akantu twashaka kukubaza. Baza ndagusubiza. Eh niba wadufasha nago tubize. Ariko turabyizeye neza kuri budufashe pe. So wajya gufotora yanike? Yego kabisa. Eh kandi urabizi ko wajya guyamuherereza amafoto yanyujije kuri email ye. Ah oya nakundaga gukoresha WhatsApp. Jimmy, password iravahe rero.